Indirimbo "Indabyo Zanjye" waba wayirebye, y'umuhanzi bita The Ben? Ntayo nageze ndeba, ko ngewe izanjye ndazifite. Ureba izawe, ntabwo wigeze ureba indirimbo ya The Ben? Kanjye nta n'izo nsaba, zirahari ndazifite. Ibivugwa ko ndatekereza ufite, mu kanya usobanuriye ko ufite team irimo abantu 50 cyangwa barenga. Ndatekereza ko muri abantu 50 bagitegereje no kureba ibikuvugwaho. Hari abashinzwe media bareba ibikuvugwaho. Kugeza aya masaha media yose, Twitter, Instagram, imbuga nkoranyambaga zose ziri ku ndirimbo, bivuga ko yakuririmbweho cyangwa bari kukuvuga cyane. Ni uravuga ngo aya masaha ari mu matwi y'abantu benshi cyane, aho bivugwa ko indirimbo yasohotse ari wowe bavugaga. Umva rero, Akoresheje uretse ngutandukanyiriza ibintu. Yego. Sinavuga ko nakoze indirimbo nivuga. Yego. Tekereza ko ari indirimbo nivuga, undi nawe agasohora indi amvuga. Ibyo birahagije kugira ngo mubone aho nerekeza n'uko bigenda. Niba numvishe neza, udahari ntabwo baririmba. Ahubwo ibaze ko niyo nkoze amadreads bambara wig ya dread. Oya, ntabwo interview irarangiye. Abantu bari kugenda barushaho kwibaza ati: "Se ni uwuhe musozo w'izi mpaka ziri hagati ya Bruce Melody ndetse na The Ben zikomeje kugenda zifata intera kumwe ku ruhande rumwe?" Umwe aravuga ati: "Ni ngiye wa mbere muri muzika nyarwanda," n'undi nawe akavuga ati: "Ni ngewe wa mbere muri muzika nyarwanda." Gusa kugeza na n'ubu mwumvishe indirimbo zose, niba warazumvishe, indirimbo bita "Indabo Zanjye" ya The Ben ndetse n'indirimbo bita "Munyakazi" ya Bruce Melody, izi ni indirimbo zitari zifite message zihereza abafana babo, ahubwo izi ni indirimbo zo kwitaka ubwabo. Bose baragiye bakora indirimbo bariririmba, ari Munyakazi arivuga we ubwe, avuga ikintu afite arusha uyu nguyu Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben. Nibwo The Ben yaje kuba yamusubiza mu ndirimbo yise "Indabo Zanjye", dore ko yahinduye n'injyana, maze The Ben aza kumubwiriramo iyi ndirimbo yamubwiyemo amagambo menshi akomeye. Ngira ngo nimba mwarumvishe neza, The Ben bitangira avuga ko uyu nguyu Bruce Melody amubwira ko atangira amubwira ko ngo atamuri kure, kandi amubwira ngo akunda igisebo, reka nze akimwambike, reka akimwambike. Ni ukuvuga ngo ahangaha The Ben yashaka kuvuga ko ashaka gusebya uyu nguyu Bruce Melody ku byo agenda avuga ko ari uwa mbere, kandi na The Ben mu by'ukuri bivugwa ko ari uwa mbere. Ndetse The Ben arakomeza mu ndirimbo yise "Indabo Zanjye", arakomeza aravuga ngo ni muce impaka. Ngira ngo muri refrain y'indirimbo cyangwa se muri chorus y'indirimbo mwumva avuga ko ati: "Ngaho ni muce impaka." Nyuma yo kwivuga ibigwi bye byose, nyuma yo kwivuga uwo ari we, nawe nyuma yo kuvuga izina rye ko ari Tiger cyangwa se igisamagwe, yaje kuba yavuga ati: "Ngaho ni muce impaka." Ntabwo njya nterwa ipfunwe no kuvuga ko ndi umuhanzi ukomeye wa mbere, sibyo? Hanyuma icyo ngicyo gituma igihe cyose mpamagawe ntagira ubwoba bwo gukora ibintu nzi gukora neza kurusha ibindi. Turashize none. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ngerageje gusubiza ikibazo cya Janvier. Yiyise number one muri game. Ariko njye I'm one of a kind. Yeah. Ikindi cya nyuma nakongeraho, yarabajije ni imyambarire ya sengeri yanjye y'ubururu, niyo Bruce yambaye. Abari muri tera agateka. So ndumva hari icyo nagusubiza kabisa. Ubanza atari njyewe bari babajije. Ahubwo ikisengeri cyo wenda ubanza umusaza nawe atitegereje neza uyu munsi doze. Mwibuke neza ko na Bruce Melody nawe yaje hano arivuga, yivuga ukuntu ari munyakazi, yivuga ukuntu ari we nyir'udutendo. None ubu ngubu indirimbo zose zamaze kuba zagera hanze. Ni indirimbo zari zitegerejwe n'abantu benshi kubera ko zuzuyemo impaka. Nk'uko byari bisanzwe rero, abo bose bari basanzwe basohora indirimbo zitanga ubutumwa, bwaba ubutumwa bw'urukundo cyangwa se ubutumwa bwo mu buzima busanzwe gusa, bose bamaze kuba bashyira indirimbo hanze zivuga ibigwi byabo, zivuga icyo bashoboye. Noneho ni ahanyu ho guca impaka, nk'uko The Ben yabivuze ati: "Ngaho nimuce impaka." Ndagira ngo rero muze duce impaka kuri izi ndirimbo zombi, ndetse no kuri aba bantu bombi bafite amakimbirane cyangwa se biyumva ko umwe ari uwa mbere n'undi akaba uwa mbere. Ndagira ngo abantu bakunda Bruce Melody mujyemo muri comment muvuga ati: "Twebwe twemera Bruce Melody kandi ni uwa mbere." Noneho duce n'impaka kuri The Ben, namwe muze muvuga ati: "Tiger B niwe gisamagwe, ni uwa mbere." Ibyo byose rero ni twebwe tugiye kubyikorera nk'abafana. Ndagira ngo niba wabanye nanjye uze ukande subscribe. Numara gukanda subscribe, wibuke gukora ku nzogera kugira ngo The Brown 250 ujye ubona update zacu buri kanya aho ziba ziciye hose. Turagenda tukabagerera kure, ubundi tukabazanira update. Reka rero tuzaza twanzura turebe se ninde wa mbere mu muziki nyarwanda. Ese wowe, hagati ya Tiger ndetse n'uwo bita Bruce Melody aka Munyakazi, ukunda de? None se niba umukunda, bigaragaze muri comment, ubundi tuze duce impaka nk'uko The Ben.